Batabonye nkura. Batanga umunsi wundi, atanga umunsi wundi, undi yakamanura atabonye nkura. Ko shanyo kari? Simbizi. Kubera iki utabizi? Nawe nsanze adahari. Itungo ryawe ntiwamukira. Papa, urabizi? Oya, habaye iki se mwana? Mama ari kumwe n'ibigabo bibiri hariya hirya byicayemo hagati. Iki mwana? Yicaye hagati y'ibigabo bibiri. Ibyo bigabo ni byande? Ibyo bigabo ni Pado na Jado. Rekeraho mwana we. Reka reka, wibeshyera mama, ibyo bintu ntabwo mama yabikora. Kuko ejo bundi namusanganye na Pado mu cyumba, angurira shikarete za 30 na 2 z'icumi zahagaze senkari. Papa, wabyumvise? Horanze sha, horanze mwana we. We nyirimari kunja ngo mbige mbese. Akwicwa n'inkoni nakwicwa n'imijugujugu zayo. Nyirimari, ubaye iki? Kuje wirukanka amasigamana boshye ipusi n'imbeba biri guhiga, bikugendekeye bite? Ahubwo ubu mama baramwishe. Ngonde bigenze bite se, ko nzi ko sometse witonda? Mana nkunda, mana ukudufashe one time, iki cyorezo ni hatari, yeah. Ni wowe whole time. Tinyabapasa cyangwa abakarasi no mu bazungu aho naho irahari tinyabapasa. Kubaha byo nta kibazo rwose. Oh, murakoze cyane. Nyamara utugize iyi ndwara, oh, oh. Yafashe abarenga 100. Kangiye guhangana na bariya baginga sha. Zana buri buri ku isiniya ry'ubugari, mena bya biziba babitobera i Kigali, nshaka gushubika inyabutatu ku masiri, tandaburiza ndya tokeni idafite injyari. Aya mata atera ubuhe, akwibagiza ukuntu wakora ibishyimbo. Ariko se uzi ukuntu ngukunda, namaze nzakugurira etaje namaze. Have sitamunwa hata sheri, nzakugurira etaje ebyiri. Muri mwese uzangurira byinshi niwe nzakunda, n'ubundi kiriya kigabo ntabwo kimakeye. Yego sheri. Yebwe sha, mwe mwirwa ku mugore wanjye ijoro n'amanywa akaba atakibasha kunyitaho. Hahaha, ibyo kwizuyaza mba nakubonye. Kora subscribe kuri Metere TV ubashe kubona video zacu nyinshi cyane ko zikurikirana. Ikindi ushobora kuba ushaka kwamamaza, hari nimero ureba kuri ekara yawe, iyo nimero wayihamagara ukashyiraho inyunganizi. Kora subscribe, ukore na like, ikindi ntiwibagirwe gutera comment. Ureba umaze kureba video, umanuka ahagana hepfo hahera ahantu handitseho comment, ushyiremo comment yawe, ushobora gushyiramo icyifuzo cya video ushaka wenda ko tuzagukora, twebwe turaswa Metere TV. Mukore uwo mukino bababwiye. Byo bwese mubyumvise, mugiye vatwa icyo magere.